Patrias nasengea. Ariko turabizi nka fande rwose niwo tumenyera ibidukwiye. Uyu mwana mumubabarire rwose, mubabarire gusa. Umusore abibonye. Wala diga. Nta mwana uriya ni afande, afite ipeti, afite utunyenyeri ku rutugu tumumurikira. Fande kumbe ni igisambo du hakuriya. Fande uyu mwana ntabwo amwizera, ariko uriya fande afite utwanwa tubi, ibintu yigize ntabwo abyumva. Tuvuge ngaho tugaruke hakurya no mu mujyi. Dore wa mukire ushaka kujya muri rya shyamba ry'abasangwabutaka, akabimura, agacukura. Niwe ukuriye abapolisi, niwe urinda amashyamba hariya muri Kadamba. Yaje gukusanya wa mupolisi ujya abantu ukuriye ririya shyamba ndetse n'ukuriye ibiberamo byose muri kariya gace. Bakiraho telefone zabo zirasona. Umukire arashaka guca kuri bano bagabo bakuriye ririya shyamba, arebe ko yabiyegereza leta. Bamwe barayashyize ngo barinde ibidukikije, kumva ugasanga harimo nk'umwe ubyangiriza rimwe. உங்ககிட்ட கொடுக்க சொல்லி Abagore babo barabahamagaye ati: "Hari abantu bazanye imfunguzo n'imodoka, bazisiga imodoka mu ngo zacu, iyi modoka nshya." ஒரு சின்ன gift. Ah, ako ni ka ruswa mbahaye. Izo modoka abagore banyu bababwira ni njye wazihashyize, ariko nidukomeza gukorana buri munsi nzajya mbaha impano. Nari mbanje kubereka nyine ka maonesho. Yabahaye ka giti ka katu kidogo. Hey, muri Kenya rero ruswa buriya bayita kitu kidogo. Inaha kera igihari tutarayirimbura bayitaga umuti w'ikaramu. இந்த கீரல். Ariko hari n'akandi karumuna kayo kitwa ka giti, kari aho nyine ntacyo gatwaye nyine, kari aho, ariko kabana ko hanze nyine iyo mu duhugu tundi. நாலாவது அஞ்சாவது மலையை தள்ளி இருக்காங்க. கைய காலை உடைச்சு துரத்தின கூட கேட்கறதுக்கு ஒரு நாதி கிடையாது. Umva, nidukoresha imbaraga bariya bagenga bose turabakura mu ishyamba, mugende mwicukurire. Licence இல்லாம இல்லீகலா தான். Ariko bishobora guteza ikibazo turamutse bari abaturage tubakuye mu mashyamba tudafite uburenganzira bwa leta. நீங்க அனாவசியமா கை வச்சு அது ஒரு இஷ்யூ ஆகி Nimuramuka mubakubise bizatugarukira, bizatugora kuba twacukura amabuye y'agaciro. வேற என்ன சார் பண்ணலாம்? None dukora iki? சொல்றேன். Ndababwira icyo muri bukore. Bano baturage nta mpamvu yo kugira ngo muze mubirukane mubakubitoya, mugomba gushaka ukuntu mubareshyareshya kugira nyine bidateza akavuyo. Akanange masasa hano uyu musore afite agakobwa kirirwa kamugendaho. இங்க பாருங்க நாங்க Wewe utegereze urebe. கடமை எப்பயா தாலி கட்ட. Urebe uburyo twe noneho twe tugiye kuguhuza n'uriya musore. Sasa uyu mukobwa yaheze kuyishyiga, sasa yabonye byaranze umusore yirirwa yizika. Umusore yaramukatiye, ni wa musore uba yibereye mu kazi ke, nta bintu by'abakobwa ajyamo cyane, reka reka be na gato. Mbega nimba ujya ubona roka bari mu kazi kose, ntumubwire ibya karashika, ari aho nk'inyangamugayo nyine yose uko imera. Sasa uyu musore nawe ameze nkawe, ari hano agakobwa kirirwa kamuteza ubwana buto, abana bato bakabanza bakarya amandazi, ati: "Reka tukwereke." ஏப்பா கடமா. Kadamba, vayo hano! Ubwana ukuntu bumuhamagara. Sasa yazanye ubwana nk'umuvugizi.